ndavuga reka rero nanone impimba karirimbo ko gushimira ingabo z'u Rwanda cyane cyane n'umukuru w'igihugu ariwe wari umugaba w'izo ngabo reka tubature akaririmbo tumubeshimu kabisa afande wetu Kagame kwa mipango aliyopanga kukomboa inchi yetu. Turabasuje mwese. Uyu ni wo mwanya rero kugira ngo nubundi twongeye tubagezeho amakuru y'ibyamamare binyuranye. Wo turi kumwe nawe uyu munsi ntabwo asanzwe. Reka tangira twibwira. Nitwa Munyabugingo Pierre Claver. Bakaba banyita Padiri Nkasirino. Reka duhere kuri Padiri. Padiri bite bihuriye he nibyo tugiye kuganira. Aho bihuriye nuko ari izina ry'umuntu noneho no mu buhanzi bwanjye niryo nahisemo kwitwa nka padiri gusa ntaho bihuriye n'abakorera imana cyangwa abihaye imana ntaho bihuriye cyane ariko nanone hari aho bihuriye ko giye nize mu seminari nto petit seminaire Saint Kizito izaza mu myaka yashize murabona ko nkuze hanyuma bigeze muri 92 mvamo njya nsanga abandi ku rugamba aho bari bari rwo kubohoza igihugu cy'u Rwanda njya mu Nkotanyi nyuma yaho rero nzana n'abandi igihugu kirabohorwa jenoside yakorewe abatutsi irahagarikwa dukomeza ubuzima busanzwe noneho abantu bakomeza kunyita pa buretse ni ukuvuga ndumva ufite amateka menshi cyane sinzi niba ahubwo turi buze kubona umwanya wo kubiganiraho. Reka dutangire duhere ku buto bwawe utubwire mu buto bwawe ndetse turaza no kubisanisha uko waje kwisanga mu bijyanye n'umuziki. Duhere mu buto aho ukomora impano. Aho nkomora impano nkeka ko ari mu iseminari nyine uko umuntu yize mu iseminari habaho isomo ry'umuziki amaclasse de chant hanyuma amakorali kurimba mu kiliziya noneho aho ngiriye no mu Nkotanyi hari ibyo bita morale abagabo kuririmba gutebya se ibisakuzo mu gihe cyo kujya duhane morale aho rero niho ngira ngo byakomotse ariko sinabikomeza bije mu zabukuru niko turetse kujya mu zabukuru ahubwo mu buto bwawe nkeka ko nubundi iyo mpano wari uyifite unatubwira aho ikomora. Nari nyifite ariko ntabizi kuko nta hantu nigeze mvuga ngo naririmbye cyangwa nagiye mu itorero cyangwa nagiye gusa nakundaga umuziki muri jyewe kumva amaradiyo aho televiziyo zizi nkareba televiziyo nkagura ama CD nkareba umuziki ariko ntaho gye numva ngo nakomowe wenda nk'umuryango oya. Mbese mu buto ntiwigeze uririmba ariko wakundaga indirimbo kuri radio cyane rwose nkanazisubiramo nkaziririmba. Tubwire reka tujye nko karirimbo kawe kamwe mu buto ushaka kuba karaguhoraga mu matwi wumvaga cyane use nkuka turirimbiraho gato. Quand vient la fin de l'été sur la plage iyi ni yande yavugaga iki ntago nibuka zari nyinshi ariko ntago nibuka bo aba baririmbyi ariko zari nyinshi nakundaga kuririmba ubu ntago nkibibuka La Bonième narazikundaga Compagnie Créole twajya muri Congo Koffi Olomide wenge muzika tugasubiramo izo ndirimbo gusa nk'abana bakunda umuziki ku ishuri muri groupe gutyo. Ubwo mbese radio y'umusaza yaguhoraga ku musego cyane rwose iyo yabaga itirimutse agiye namfite papa w'umwarimu twahitaga tuyifata nyine tugashyira ku ruhande na mushiki wanjye iwacu ninge nari bucurano no mfite umushiki wanjye nkurikira ariwe turi mu rungano rumwe tukirirwa tuzisubiramo. Ntibakureba igitsure se bati radio kuko ari yanjye uyifata gute wa mwana we
Oyo papa yazaga twabimonaga twabirabimenyaga ari hafi tukayisubiza aho yayisize. Uburyo atamenyaga ko twayigize. Hanyuma rero ubukomereje impano yawe mu bijyanye no kwiga muri seminari byo kujya mu ngabo byo byaje gute? Mbo ntaravuga ku seminari kugira bamenye ijwi uririmbamo. Iyo kigira ku seminari haba hari groupe ishinzwe kumenya ijwi uri buririmbe mu ko amajwi ari alto, tenor, basse na soprano. Rero kugira ngo babimenye aho bagukarasa barakubwiraga ngo ririmba indirimbo ushaka. Ndibuka ko naririmbye nzinzi. Sinzi niba wiyise. Oyakora mu mugo. Ngiza mbongo nayo nzinziye no lares pa tombe ele si fragile nuko ari noneho groupe gahita igukarasa mu ijwi noneho giye banshyize muri alto ubwo rero ukamenya ko groupe yaba ari alto mugakora ma classe de chant soprano kwayo alto basse tenor mukarimba ukwanyu noneho bakaza kubahuriza hamwe rero buri muntu akarimba ibyo yaririmbye bikava mu muziki mwiza cyane. Ubwo rero ringo igihe cyageze rero mva ku seminari ndagenda njya mu nkotanyi. Ariko aho nga warutararimba indirimbo yawe nimwe waruki bari bakigerageza bakireba amajwi no gukontrola ibijyanye n'imiririmbire yawe. Abari indirimbo rusange, abari indirimbo rusange z'abaseminariste iyo babagira bamenye ijwi uririmbamo noneho mu kujya kwiga indirimbo za kiliziya bakakwigisha mu ijwi ryawe n'abasoprano mu ijwi ryabo tenori mu ijwi ryabo na basse mu ijwi ryabo noneho bakaza kubahuriza hamwe rero hakavamo indirimbo nziza irimo amajwi yose. Icyo gihe nk'indirimbo mwakoze wawibuka? Ni nyinshi imbere himwe mu ndirimbo tubwire nuko abantu bayakiriye muri ibyo bihe. Aho twigaga hari groupe scolaire hakaba n'abakobwa rero bakundaga misa za rimwe n'abaseminaristi kuko babaga baririmba neza. Ubwo reka ndirimbemo akaririmbo kamwe. Yezu dukunda ukamenya bawe uraguse ngamukarisiya tuhura kwizera ni wowe udutunga ukaduha kuganza shitani. Hanyuma iyi ni imwe mu ndirimbo waruri muri iryo tsinda icyo gihe. Yego rwose. Nese padiri kuki utaje gukomeza ngo ube umupadiri ukomeze kujya usoma misa? Ni vocation. Ubundi kugira ngo ube umuntu wihaye Imana babyita umuhamagaro. Umuhamagaro rero wanjye ntago wabashe kuba umuntu wiyeguriye Imana ariko hari abo bita barayiki. Ni abantu nabo bagerageza kubahiriza amategeko y'Imana basenga mu buryo busanzwe bwo kubaha Imana. Niho rero naje kubarizwa. Uri mu barayiki? Ndi mu barayiki rwose. Hito wihuze cyane utubwire no kubijyanye n'uburyo winjiye mu ngabo byo byaje bite? Hari igihe cyari kibi hano muri uru Rwanda. Hari marabizi, hari amacakubiri, hari kuvangura, ibintu bitari byiza cyane muri iki gihugu. Noneho icyo gihe urubyiruko rwari mu Rwanda nk'uwabwa ari Burundi, Congo, isi yose abanyarwanda bari hari haraje RPF inkotanyi babasha gutangiza urugamba rwo kuboza u Rwanda muri 90. Rero abantu bavaga impande n'impande basanga aho inkotanyi zari zarafashe mu Rwanda cyari igihugu mu kindi. Ubwo rero twebwe twavaga mu Rwanda tugaca Burundi tugaca Tanzania tugaca Bugande tukagaruka mu Rwanda kandi ibyumba abona hano turi iki kuva hano ibyumba ni isaha imwe ariko abo twakoreshaga ibyumweru bibiri kugira ngo ugaruke mu Rwanda. Yego nguko twagiye rero dusanga abandi dukomeza urugamba kugeza ubwo rwaje gutsinda
tukaba turi mu Rwanda none. None kuki utakomeje ngo uyu munsi tuwe tukubona nyine uri mu ngabo nk'ubusanzwe byagenze bite? Igihe kiragera. Hari nabandi baba bagomba kujyamo bakiri batoya. Igihe kigeze rero urasaba bakakwemerera ukavamo ukabasha gukorera igihugu ariko utari mu ngabo. Aho naho ngo impano yakomezaga kugukira igita cyane rwose mu ngabo twa nari yose morale naririmbaga ariko indirimbo zijyanye n'igitamaduni no gutera morale abandi basirikare. Oya zamura kamwe muri ibyo bihe 14 120 sarokire nakatisha arapiga imbere abasore twarutaye batwisingegera batwisinyangarwa tubahasa umuriro basaba imishyikirano gutyo rero n'utundi mbese ubu barakwibuka cyane ibyo bihe warabafashaga cyane. Twarafashanyaga byari byiza cyane. Ibyo bihe rero biba birahise uyu munsi padri urubatse ufite abana bangahe dusangize kuri ubwo? Ndubatse mfite abana bane, babiri bari muri université, undi umwe corona yabaye yagomba kurangiza umwaka wa gatandatu na kawucura kari mu wa gatanu primaire. Mu by'umuziki umunsi ubayeho gute cyangwa se uhagaze ute? Umuziki rero ariwo turi kuganiraho watangiye muri corona. Ubundi imbere ya corona nakundaga kujya mu ma live band ahantu habera imiziki yewe n'amaboate najyagayo. Ugiye kuririmba cyangwa? Oya, kwiyumva umuziki kwishima ko nawukundaga. None urumva corona bayaziye turi muri guma mu rugo nibwo natekereje ndavuga ariko nange wahimba akaririmbo nkumva. Ubwo nibwo rero nahimbye akaririmbo mbanza kuri rwatubyaye njya muri studio nkikoze numva ni nziza. Byari byegereje ukwezi kwa gatandatu kurangira, hari hegereje umunsi wo kwibohora utari lokatre. Ndavuga reka rero nanone mpimba akaririmbo ko gushimira ingabo z'u Rwanda aho zakuye u Rwanda guhagarika jenoside intambara yabaye cyane cyane n'umukuru w'igihugu ariwe wari umugaba w'izo ngabo. Reka tubature akaririmbo natwe kaduture kora mu muhogo mihangayiko n'amateso ya kila siku ariwafanya abanyarwanda kupigania nchi yao tumuheshimu kabisa afande wetu Kagame kwa mipango aliyopanga kukomboa nchi yetu. Iyo ni imwe ni nayo nshyashya uyu munsi hari. Oya, iyo yabaye ya kabiri iyo munsi wo kwibohora. Hanyuma uko iminsi igenda iza nza kuririmba indirimbo yitwa ibihe bibi. Iyo twayiririmbye bitewe n'ibihe biturimo nyine bya Covid ariko hakazamo n'urwenya akavuga ngo nkumbuye agacupa, nkumbuye poster ndi kuri kontwari, nkumbuye zingaro, nkumbuye ibitaramo. Mbese ko abantu nyine guma mu rugo yatumye dukumbuye. Biyumvikanamo ibyo ngibyo? Ye birimo cyane. Tubwire nabyo twumve. Zingaro bare na za suware z'i Kigali ku Kibuye no ku Gisenyi ni Nyamata ibihe biburanzunze. Harimo n'utundi twishimye. Ngakuko rero turacyakomeje ikiganiro turi kumwe na Padri mu ndirimbo zinyuranye. Urabona ko yinjiye mu muziki akuze afite impamvu. Hanyuma rero izo ndirimbo ziba zigiye hanze byaje bite kugira ngo uvuge uti reka nshore mu muziki? Kuki? Kuva mbere nari mfite ikintu cyo gukunda umuziki nkajya kumva iby'abandi nkishima ariko nkifuza se nanjye cyampa nkarekura ibindimo. Ubwo rero ndirimbye kamwe numva biraryoshye bituma nsohora n'ibindi. Rero mu by'ukuri nagiye mu muziki byo kwishimisha utatubeshye nk'umuhanzi warebaga akagutera umushinyi uvuga buriya sha arama ariko se njyewe ninde? Yewe hano mu Rwanda rero ntago wavuga ngo ninde, bose ku rwego rwabo bakora umuziki neza cyane.
bakora umuziki pe ku buryo indirimbo mu gitondo irasohoka saa sita agasohoka indi nimugoroba agasohoka indi kandi zose ukumva ni nziza kugira rero uvuge ngo uyu nguyu niwe mwiza kurusha undi ahubwo bose ni beza rwose bose ni beza hanyuma rero ni ukuvuga indirimbo burya zishorwamo amafaranga gufata amafaranga ukashora mu muziki wakagombye kuyafasha abana bakiga mu bigo byiza uruguka ruteza imbere ukusukuyoba ntagari ukuyoba habe namba ntagari ukuyoba nawe habe namba kuko ntago bibuza inshingano zuba ufite ni nayo mbogamize ahubwo nabonye iba no mu muziki kuko umuziki urahenda usaba ibintu byinshi rero uragerageza ukavuga uti abana minerivale zabonetse n'urugo hari ukuntu byagenze ariko nanjye nkigiramo ka reserve nkavuga ni byibuze reka nanjye nkore ku buryo nanjye nishima hari ibyo nigumwe niba ari agacupa narakigumwe twaye no muri guma mu rugo ntago twaye tugisabana ya yandi rero twajyanaga muri kabari navuga reka nyashyire mu muziki ndebe ubusa abana babifata bate ntabwo bavuga bati ariko data ashaka kuba yaragahanywe ntabwo ari gusa bibije bite barishimye babyakire neza babyakire neza birabashimisha birabasetsa urumva bo ni urubyiruko ruri no update ku muziki yindi y'amahanga itari no mu Rwanda nuko kuri bo bari nka fani baraseka ati musaza ahubwo ni sawa kabisa birabashimisha madamu nawe nuko rwose nta kibazo abo mwakora icyabasanzwe bakuzi bavuga bati ni ishyano tugwishije oya baratungurwa gusa bakavuga ati burya biriya bintu warubizi ntinarimbizi bo byarabatunguye abandi bo ku ruhande ariko nka madamu we yarasanzwe bizi ko nkunda umuziki hari n'abandi bake bari babizi ariko abari banzi batazi ko nkunda umuziki bo byarabatunguye none ukaba ufite iyi ntego muri uyu mwuga umwuga ubundi nk'uko nabikubwiye icya mbere nabugiyemo kubera gusohora ibindimo kugira nishime kugira nduhuke muri jyewe ibindi bizaza ari inyongera ntabwo ari kinya wenda kuvuga uti ndashaka no kubyaza umusaruro ntawanga ijana murindi ariko ntago ndamenya nkamwe mu bimenyere muzanyobora uburyo umuntu abibyaza umusaruro ariko kugeza kuri ubu ngubu ndacyishimisha nimbo n'inzira z'umusaruro nzazijyamo ongera uturirimbire kuri imwe mu ndirimbo zawe uturaba abagukurikiye cyangwa abakunzi b'umuziki w'umunyarwanda reka ndirimbe hari indirimbo mvuye gukorera video muri Tanzania yitwa I Miss You nayikoreye Dar es Salaam ubwo ntarimbaho nanone agace gatoya nk'ibisanzwe amatage n'amatindi urukumbuzi ni rwinshi kubaho ntakubona bintera kwibaza byinshi ndeba aho wanyuze amaso yaheze mu kirere sigaranye kagafoto wansigiye I miss you iyi ndirimbo wavugaga kuki indirimbo yitwa I miss you nabwo nayitekereje vuba hari ko mubizi nyine byabaye muri Rwanda hari umwana w'umukuru wanjye noneho muri genocide mama we baramwishe atwarwa na nyina wabo barinda bagira iburayi mu Bubiligi noneho kubera ko kazi narindimo naho mviriye mu gisirikare nta makuru yabo nigeze menya nkumva ngo umwana yaragiye na tante we babibura ariko nta makuru nzi ntago twandikirana n'umbaje uvuye burati oya ntago muzahana abo ntago ndabireka nyine urumva ikintu utaza makuru urengero kakihorera noneho muri 2018 umva hari hashize imyaka 24 nibwo nari ndi mu mujyi umuntu arampamagara kumva uwo mutante we yari inaha bari kumwe aramubwira ati ariko padiri arahari undi nawe numvise ariwe ariko nta makuru mfite ahita arampamagara rero ati ngwino ndi na tante wa Roger umwana yitwa Roger hanyuma ndagenda aho bari nibwo yabashe kumpa amakuru ama contacts ze ako kanya turatanya turandikirana
ntangira kumubwira amakuru yose nawe urumva ntago yarazi ikinyarwanda yaribagiwe donc umutante wenda namushimira cyane ko yahise aduhuza direct hanyuma kuva muri 2018 rero nibwo twatangiye kwandikirana bigera ubwo bigera muri 2019 twumvikana kazaza mu kwa gatatu muri uyu mwaka byose byatunganye nibwo corona yaje rero nituma taza none hejo ndavoreka ndirimbe I miss you niwe missing ese niwe waririmbira we naririmbiraga ariko kuri video abantu bose bari mu kubona harimo umukobwa abandi bantu benshi bazi uretse kujya kuri uwo mukobwa turaza kubigarukaho ahubwo wenda nagize amatsiko niwe nayihimbiye oya niwe nayihimbiye uwo mwana uri mu Bubiligi amaze kuba mukuru afite imyaka 30 niwe wariraga no yari umwana wa mukuru wanjye none kuki wahisemo kujya kwikora muri Tanzania mba ubundi nkora ibyashara nkora akandika wewe ni mfanyabyashara hanyuma rero ngiye Dar es Salaam nabanje Dubai hanyuma vuye Dubai nca Dar es Salaam hanyuma mbona mazingi no amvironoma amvironoma yaho kuntu imeze ndavuga ari kuwa shooting ayi mission hanga mbaza abo twari kumwe mushobora kumbonera video producer baramushakira banshakira abakteri n'abaktrice turashutinga kuri Oceania ya wambaye kuri ya kijene muri iri akabutura n'umupira mwiza uri kumwe n'iri ya nkumi ntago watashye madame ati wakoze ishyano kuberazi yuko nkunda umuziki nawe kandi arabisobanukiwe afa nabanje no kubimubwira nti ngiye gukora imisi yu ariko video vixin araba umukobwa ntago ari we muhungu ati urabizi nawe nyine ati bwo ukore ibiguhesha icyubahiro basigo kuko twayikoze rero hanyuma uretse abo mu rugo se wenda abasanzwe bakuzi bakubona wambaye nk'abakuze kuko ubona kuriya rero wambaye kuri uri no kumwe n'iriya nk'umu muririmbira utamisiyo nta bitekerezo binyuranye bari kwitangaho cyane ahubwo ngize n'amahirwe yo gusobanura impamvu ya misiyo doko abenshi bazi yuko ni umukobwa twakundanye ahubwo twaburanye wenda yagiye nitwongera kubonana noneho ikindi bari kuvuga ngo harimo umukobwa mwiza no impamvu no kwambara kuriya mu mahanga ni ibintu bisanzwe noneho uri no kuri beach ni ibintu bisanzwe ariko igiteye amatsiko ni ukuvuga ngo umukobwa mwiza uri mu ndirimbo ya imisyo mwiza nkuriye nanagize amatsiko kuko bura wahavuye utamubwiye uti wambaye neza muko narabimubwiye cyane kuko ndogo uretse no bisanzwe no kwambara neza ni na mwiza uravuga uti uri mwiza kandi koko n'indirimbo yagomba kujyamo umuntu mwiza by the way uriya ni umu Ethiopia uvanze n'umutanzania rero ushaka gukora ikintu cyiza ushaka ne n'ibintu byiza ushyiramo ariko uramenye batazakugwisha mu mutego nanone hanyuma reka nakubwiye ko ndi umura iki umuntu usenga kubijyanye kubaha amategeko y'Imana gukora n'umuntu ntibivuga yuko hari ibindi byajyaho ni akazi nk'ibindi wajushe rero mu bya muzika tukwitegeho iki tukwitege dute muzika wanjye ni nge uza kigafura uza utunguranye mbona ikintu nabona kintunguye nkacyandikaho message ndirimbo nibwo niko nkora umuziki ntago ari umuntu mvuga ngo ndazindukira muri studio nibwo buzima bwanjye oya iyo mbonye ikintu mpita nyandikaho nkakora indirimbo rero hariyo mfite n'ubu yitwa byarakaze nayikoze vuba ngaha mu cyumweru cyashize niyo nshyashya ariko yo ni audio ariko bitewe na situation nabonye bitewe n'impamvu ngaho tumara amatsiko na kozoze ngiye kuzirangiza kandi yo ntago ifite video nagenza amahanga cyose ngerani yo gihera niruka nk'inyuma yagashyitse ngo mbone uko nigira nyamara ibyo nasanze bihabanye nuko biri
iyo wavugaga ibi byarakaze ni ibibazo byarakaze ubwo wavugaga ibiki n'ubuzima busanzwe umuntu ushobora kubaho ngaho uziko winjizana urugero wakubaka inzu umwuzuru kayitwara watangira business gahomba ibintu nk'ibyo bibazo uragerageza gukora ariko inzitizi ugahura nazo wifuza gukora ibyiza ngo ibi bikagutanga imbere nuko bara ibyisi byose ni ibibazo byarakaze harya uririmbiye njyana biragoye rero kugira ngo nvuge ngo ndirimbiye njyana ariko ni kinyafrika igihara bahita ngo ki afrobeat reggae rumba aho biziye niho aho inspiration mfatiye ndajya njya muri studio nkaririmba bo bakampa beat yego ubu ibi bintu byinjiye mukuze atukwitegeho kugiye kubikomeza cyangwa uzajya ubikora aho ubonye akanya gusa ingiye ko mbonye umwanya nk'ubu urabona navuze yuko natangiye umuziki mu kwa karindwi mu kwa gatandatu ariko kugeza mu kwa cumi niba mfite indirimbo esheshatu zirindwi ni nk'aho buri kwezi nsohora indirimbo ebyiri ntago navuga rero ngo ubwo mbonye akanya cyangwa se nzabikomeza gutyo ariko ndumva iyo ritima ari nziza niyo nabona indirimbo imwe ku kwezi numva ari sawa reka dusoreze ku butumwa ugenera abakunzi b'umuziki nyarwanda ubutumwa ugenera ku bakuze rega burara abakuze badashaka kujya mu muziki babifata nk'iby'abana gusa abakuze niho ndi buhereho kuko hari igihe tuba twaracikanywe bitewe n'inzira twagiye ducamo mu buzima mu busore bwawe ntubashe kwidefura ntubashe gukora ikikurimo noneho ukakigumana mu mutima rero igihe ni iki nta umuntu ukuze ufite icyo ashaka kurekura rwose akirekure yibohore ntago ari turudaje ariko nabyo icyo umuntu atakoze yarakwiye kugikora kikava mu nzira ukaruhuka ku mutima hanyuma rero abana batoya batere imbere bashyiremo ingufu ntibacike intege ntibazabe nkatwe bakazaza mu myaka yacu bifuza ibyo batakoze kandi ubu noneho dufite igihugu cyiza dufite facilities zishoboka zose ntacyo bazitwaza nkatwe ariko ngiye navuga ngo sinarembye kubera izi mpamvu ntibazajya ibyo bitwaza ubu dufite minisiteri irafasha hari amasosiyasiyo y'abahanzi irafasha mbese ubu nta mbogamizi nibashyiremo ingufu rwose bazamuka abafana nabo rero banyitege bakunde barebe ibihangano byanjye kimwe uko kizaba kiza niyabona ari cyiza kizakurikira kizaba cyiza kurusha social media ukoresha umuntu yabonaho indirimbo zawe kuri YouTube ni MPC Padiri na Instagram MPC Padiri nizo mfite kuri iki gihe reka tugushimire cyane murakoze cyane kwa turi kumwe n'umwe mu bahanzi bakuze ariko bari gusohora indirimbo nziza zishimishije reka tubashimire mwese mwadukurikiye kandi mukomeze munyarukire kuri YouTube channel ye kugira ngo mubone indirimbo ze ngende Abdul Bronze muhaye muronke.